Nonemezitakumutana nibyo mbazaniye ni ibiki? Bazaniye seri yiswe ngo ibyahishwe The Hidden. Ne turi kumva aracyari bingo kibirenganya. The Hidden. Iyi ni episode ya mbere. Bimeze bite rero? Ubundi rero ibintu mbazaniye ntibiba bisanzwe. Wibuka no gukanda subscribe. Meze bite. Nuko tuyitangiye ni episode ya mbere. Yiswe ngo ibyahishwe. Season ya mbere, episode ya mbere. Hey! Ariko se none ibintu mbazaniye ntibisanzwe. Nyirwa muvuga ngo ibiki ngo ibiki. Ndagira ngo wumve amagambo sasa. Ndagira ngo wumve amagambo. Byahishwe. Episode ya mbere. The Hidden. Wumve. In 1510, King Ruganzu. Ati mu gihumbi kimwe magana atanu na cumi, umwami Ruganzu Ndori yimye ikamba arikuye kuri se Ruganzu Ndori carried out attack. Ndetse nyuma yuko afashe ubwami Ruganzu Ndori yakomeje ibitero byo kugira ngo yagure igihugu, ndetse yabashije no kuba yahorera se wari wishwe, ndetse abashije no kwihorera kwitwa Rubingo wishe ababyeyi be. Rubingo's beer is now on a mountain. Rubingo with his toes, spears and his dog's hands. He attacked Bwishyura and his army called Ibisumizi. Ati Ruganzu Ndori yabashije kwataka ahitwa Bwishyura ari kumwe n'ingabo ze bitwaga Ibisumizi. In the battle, he broke a mountain. Urwo rugamba, and he was sure. Umwami Ruganzu Ndori yabashije kuba yasatura umusozi awucamo. Maze amaze guca muri uwo musozi yaje kuba yaraswa icumu n'umugabo witaga Bitibibisi. Ibyo byose byabereye kuri Bwishyura nyuma yo kwisohotse mu musozi. Ati ndetse bavuga ko burya ibyo bigwi ibyo byakomeze kubungabungwa, ndetse n'ubwo bwenge bwe n'uyu munsi bukiriho. Nyuma y'urupfu rwe umurozi utazwi yaje atwara amaraso ye aremamo ikiremwa kidasanzwe akoresheje amaraso ya Ruganzu Ndori. Icyo kiremwa yakise Sekibi. Sekibi kuri iyi nshuro yari ikomeye cyane ubwo yari cyane cyane ubwo yari imaze kuremwa mu maraso ndetse n'imbaraga za Ruganzu Ndori. Uwo Ruganzu Ndori akaba yari umugaba mukuru w'Ibisumizi, ndetse nyuma yaho Sekibi yaje kuba yacika uwamuremye ariwe wa murozi kazi, maze acikira ahazaza muri 2021. Nyuma yaho umurozi yaje kurakara bituma azana undi mupangu wo kurema ikindi kiremwa gifite imbaraga zirenzeho noneho Sekibi. Icyo kiremwa yakize Lusoferu. Nyuma yaho uwo murozi yohereje Lusoferu ahazaza ho mu mwaka wa 2021 kugira ngo ajye guhiga Sekibi amugarure ahahise. Ibyo bintu muri kubyumva wahisanga ku Kwezi TV. Wibuka gukanda subscribe kugira ngo dukomezanye n'iyi seri yacu bahise ngo ibyahishwe. Ntituri kumva aracyari bingo. Ibyo numara kubikora tubone gutangira season yacu. Episode ya mbere tuyitangira ku nizo sasa ahantu n'umuvumo umusore tuje, ariko umusore uri ahangaha yamaze kwisiga ifu. Yabyita kwisiga amarangi, maze kwisiga kigaragara cyo ari imigenzo barimo ngo hari ibiremwa bibiri byamaze koherezwa kuri iyi si muri 2021. Kimwe kije guhiga ikindi ngo kuko kimwe cyamaze gucika umuremyi wacyo. Kimwe cyitwa Sekibi, ikindi kikitwa Lusoferu. Hey! Ariko none ibi ni iki? Tutangira kunara bari gutamba. Bari gutamba byo ntabwo tuzi ngo ari kubitambira ndi, ariko turaza kuba twabimenya. Tuyitangiye ni episode ya mbere, ndetse unibuka gukanda hari ahantu h'umutuku handitse subscribe, maze kwisiga bagira ibyo baterekera ibyo bari kuramya bari mu buvumo. Ariko hariyo abasore shaho, hariyo abasore bubatse umubiri. Ibyo birangiye bamaze kwisiga igwa n'ibyo bamaze gukora byose bava muri bwa buvumo. Hey! Bava muri bwa buvumo.
n'abasore byo afite akayuya inyundo yanyundo bahita kinubi nime naramabuye umusore umusore wa musore abakobwa babona akavuga ego aha manirarema nibaze girlfriend wawe caba afite imwe barye bihiye ni wa musore koko ubona nawe ugatangira kuvuga ati subundi buri imana yandemye ku munsi umwe n'uyu nguyu ni ikibazo maze ishyamba barimo buvumu barimo buvumu ibyo birangiye ku rundi ruhande hari indi kupure iri kuba yaryoshya batazi iri kujya mbere ntabwo bazi ko iyi si yamaze guterwa n'ibiremwa bibiri bifite imbaraga zikomeye kimwe gihiga ikindi bari kuryoshya sasa iyo byageze bityo umusore yumva yifitiye icyatanu cye ku mufuka nta kibazo yifitiye ahita ahamagara sheri ahita ahamagara sheri abasore ndabakunda iyo yifitiye icyatanu cyawe sha imumbi yawe nasa nyisa rugeretseho ntacyo utakorera sheri bari kugenda barya isi bari mu muhanda ahantu bari ndagira ngo urebe amashyamba barimo hari cyavuyeyo kimeze gutyo giteye gutyo bari kugenda batuje agenda amwereka ati rwose mugabiye kiriya giti urabona rero aya mashyamba buriya kera yahoze twumve aho bagenda umukobwa arabibonye hari uwo yabonye hari uwo yabonye sheri reba hariya sheri yanga kurebayo kirakurikira ntabwo tuzi uyu nguyu we ngo arashaka iki akurikiranye ikupure iri kuryoshya wasanga uyu munsi ari se valante ku buryo sheri yemeye agakora ibishoboka byose ngo asohokane shushu be nuko anamuhana telefone yewe mana we se nawe nundi abyemeye urankunda niba telefone igaragaza ko ukundwa ntago mbizi sikirinda nanjye ngiye kubyiga we ku kanya ahita bitambika amufatiraho nanjoro cyangwa akayuya mufatiraho akayuya ako kanya hari undi waturutse inyuma ahita afata n'umukobwa fata umukobwa ntibike umukobwa baramushimuta umukobwa baramushimuta ku mukobwa urahangaha soro urahangaha ndarya umuntu arirukanka agana rya shyamba twamaze kubona rino shyamba ko ari benshi baririmo ikigaragara cyo bari gushimuta abantu kugira ngo bajye kuba babo batambamo ibitambo kuko baturutse mu myaka ya kera ibyo birangiye garuka hano hari uri mu myitozo imyitozo ni uko wayifata imyitozo ni uko wayifata undi ari hano ufite telefoni ari kubara iminota itatu n'amasogo na makumyabiri n'arindwi n'umunani umwe ari hejuru undi ari hasi imyitozo ni uko uyu nguyu yayifata genda akinigisha akabanza kubaka ijosi ndetse n'undi hasi ari kureba igihe yamara ibyo birangiye imyitozo igakomeza nta mpamvu yo kwicara ngo utuze mu gihe uzi ko isi ibyayo byose atari sawa ngomba kubanza akanitoza n'abagaruye abashawurini b'abanyarwanda nabazanye ibi ni iki noneho sari mbazaniye irimo imugu zitandukanye mwajyaga mubibona muri za filimi ngo ibiki n'ibiki ariko noneho nabizaniye ni abasore babiri bari mu mashyamba amwe twamaze kuboneramo kuba ari gushimuta abantu ariko si ibi ni iki masita tera ari kutoza umusore we wapi ntabwo ni uko babigenza akantu k'inzira hasi kubi muri rya shyamba hari uwo bashimuse shusho be w'abandi baramushimuse bamuzana hano baramushimuse wamushimuta ureba uryoherwa unibuka gukanda sabusikurayibu twatangiye bano basore bari gusa nkaho hari ibitambo bari gutanga bamaze kwira bivu ndetse muri rya shyamba ni ishyamba rimwe nta kindi cyabaye atujye kuba bavanga bareke mu majyaruguru usange amasuriyo ariko mbere yo kugenda hari urwandiko nshaka kumukirira maze kuyamutoza agiye kuba yamwohereza kuri masita mu majyaruguru ndetse anamwohereza hari kamvirope amuhaye ngaho genda musore mwiza ugereyo amahoro nta kindi cyabaye umusore yafashe umuhanda ngo agiye kwerekeza mu majyaruguru asangeyo masita
Uyujia mutoza gabira rangia Ajie kure wa master wundi Erega kwiga no guhoza ho Ajie mumajaruguru komeza kwitoza yo Bimeze bite rero Nuko ditanya ni episode ya mbere Uko agenda Mbara kwereka mu nzira Inzira ni haruye Hari uwamukurikiye Ibintu ntibirasobanuka neza Ariko uko tukomeza tugenda tuyireba Ibintu biragenda bisobanuka kurushaho Bahise ngo ibyahishwe Ni ibiki byahishwe Hey Ariko none ibintu na 21 tuzaniye Ibaze ariko nzanye n'abashaburini mu Rwanda Yamaze kumenya ko ari uwamukurikiye Genda jijisha Genda jijisha Ariko iki se? Ariko. agahindukira. Bino cyabura umuntu wamukurikiye. Kani komereze, naho ndi batumye mu majyaruguru. Nikomereza. Kumba ari umukurikiye, irishye inyuma y'igiti. Akure telefone. Atahamagara bamutumye. Hello sir. Ati namaze kuba namubona. Okay, komeza ukurikire. Nakomeza mukurikire. Ese kuki umusore kumukurikira? Ndetse bamaze no kuba bamushyiraho ingenza. Nge birangiye barakoreka nyuma y'umunsi umwe. Mu munsi umwe urugendo rwo ruracyakomeje. Mu majyaruguru ni kure. Ahagiye gusanga undi mu master. Ajye gusanga undi mu master urujye no nirurerera kandi kugenda n'amaguru rwose ari kugenda nk'uwaranguye igihugu ariko nta kibazo nifitiye njye ari kugendamo ari ugaramye hasi twamaze kubona ko uyu musore hari benshi bari kumushaka ese baramushakira iki ni iki bashaka ni iki bashaka se barakwereka ari ugaramye mu muhanda nk'ugaramye we aza gutabara urese nkuje mutima mwiza nyine nkanje aza gutabara aza gutabara kwatabara arabari baryamye amashanja bari hafaho arabari baryamye amashanja muturuka inyuma agakapara gashimuta rero gwarashimutwa ibyo baramishimuta amwirukankaho amwirukankaho zaza kwirukanka ku muntu nk'ubwo wakwiteguye yemeze nko gukurikira marine bazaza gukurikira marine kuri ziranje kimara kurenga Ndi na wareguka Karagategu Ahita bakurikira Yakurikiranye Marine Ya mu misozi Nda kumukurikira Hari abandi babiri bategereje Karatsindagiye Karatsi Kwa undi maze gushimuta boroza abandi Yaje muri iki cyerekezo Nuguza ko nundi bari babipanze Bari mu nzira Arabanza Arabiyereka Mwana Bose bari babipanze Kumva wakurikiye Ntabwo azi ko imbere ye Hari abandi babiri bamutegereje Ibi ni iki Yageze aha Afata feri nyizimbwa We ikomereze Uyu we arashaka iki Bararebana Baramwibye Sasa hari igihe ushobora kwiba Ukaba wayoba Umujura kuba ugiye kwiba Uri umujura ukaba ugiye kwiba igisambo Abaza vayo Bajya kumurwanya Atera hami Wa mbere arabanza aramwikiza asigara wa kabiri sasa Kabiri avayo yareza agatuza n'umutwe gusa Ujya gutera Wapi Buretse Mugeri Wa munda dupfuye Tera Fata Deturune nziza Musore yaratojwe Tera Nawe bamushyira hasi Fata ukuguru Aratega Wapi Nagufata Tera Wapi Baratera na chumwe
kanda sume nyuma Gaskwata Tera Aliko se ngawe bitibye wigiye hehe Banzara mukoma Banzara mukoma Banzara mukoma Eturune ziza Fatubusa Tera wapi Tena bwe kumuhamya neza Ubu amwibye ageze kure Amwibye ageze kure Waundi waruri mumuhanda Wamujinishishe Barateze Barafuna Wapi Wapi Barakoma Barakoma Inda barayimishu Barabanza barabjarura Tera kirahasi Kirahasi Inawara hajese Inawara hajese Ugeze wa mushize hasi Mushize hasi Ibabiri sasa Reka tujye tuyihinira ahangaha Ariko ndagira ngo nkwibutse ntiwibagirwe gukanda subscribe Twikomereze Twikomereze Yari ibyahishwe Ndetse wumvaga Yari bingo kibiringanya Uzacikwe na episode ikurikira